nubwo kwashimira kandi bayikaze kuri Mukire TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibibera muri izi kampani zizwiho guturaga amagi akavamo inkoko. Tugiye kureba imashini baba bafite, ibikoresho baba bafite, ndetse n'uburyo bigenda kugira ngo inkoko zibashe kuboneka zivuye muri ariya magi tuba twabajyaniye cyangwa se amagi baba bafite. Wayikaze. Nge nitwa Mr Sam. Reka turebere hamwe uburyo babikora, ubwoko bw'imashini baba bafite, ndetse turarebera hamwe step by step uburyo bigenda kugira ngo umushwi wa mbere uze kuboneka nyuma y'iminsi 21. Ngo ayikaze. Tugiye kurebera hamwe imashini bita incubator. Izi ni imashini zizwiho kuba zirarira amagi akavamo inkoko. Tugiye kureba ibindi bikoresho biziherekeza ndetse n'uburyo bigenda process yose kugira ngo inkoko ibashe kuboneka. Niba utarakora subscribe hano kuri Mukire TV, uyu ni umwanya kuba wakora subscribe. Wayikaze. Reka twirebere uburyo izi kampani zibikora, ku buryo nawe niba ufite iki gitekerezo cyo kuba wazabikora cyangwa se ukaba ubikeneye amakuru, uyu ari umwanya kuba watega amatwi video yacu kugeza irangiye, kandi ugakora like niba wumva igufashije. Yes, wayikaze. Hatchery equipment. Ibi ni ibikoresho bikenerwa mu ituragiro. Yes, iyo bavuze ngo hatchery equipment ni ibikoresho bikenerwa mu ituragiro. Ijambo hatchery bivuga guturaga cyangwa se ituragiro. Mu gihe incubator ari imashini izwiho kuba irarira amagi akavamo inkoko. Yes, hatchery equipment rero mu gihe ushaka kubaka nk'ituragiro cyangwa se ari amaturagiro mubona cyangwa se izi kampani usanzwe ubona zizwiho kuba zitanga iyi mishwi y'umunsi, hari ibikoresho baba bafite. Reka ibyo bikoresho abaryo tubaze tukwereke, hanyuma tugusobanurire buri kimwe, hanyuma turaza kukubwira step by step uburyo bigenda kugira ngo igi ryinjire mu mashini, hanyuma nyuma y'iminsi 21 risohoke ari inkoko nzima ifatika igaragara. Yes, wayikaze. Hatchery equipment rero haba iya mbere bayita incubator. Mu bikoresho bikenerwa mu ituragiro, iya mbere bayita incubator, aho ari ya mashini izwiho kurarira amagi kugeza abaye umushwi nyuma y'iminsi 21. Iyi mashini rero igira ibindi bikoresho biyiherekeza bikurikira. Hari igikoresho bita standby generator. Standby generator ni nka motel cyangwa se indi soko yose y'imbaraga cyangwa se z'umuriro w'amashanyarazi zishobora kuba zakoresha iyi mashini. Aha bashyiraho generator kuko umuriro w'amashanyarazi bateganya ko uba ushobora nko kugenda, iyi mashini igahita ikomerezaho ikaba nka automatic, kuko mu gihe inkoko zirimo guturagwa ntabwo aba ari byiza ko umuriro wabura by'igihe kirekire. Niyo mpamvu generator igomba kuba iri muri ibi bikoresho baba bafite aba bantu bakora iyi business yo guturaga amagi akavamo inkoko. Ku mwanya wa gatatu hari iyo bita room humidifiers. Room humidifiers ubu ni uburyo bwarateganyijwe bwo kugira bwo kuzana ubuhehere ahantu hakorerwa iki gikorwa cyo guturagisha amagi. Ku mwanya wa gatatu hari iyo bita hatchery alarm. Hatchery alarm ni alarm cyangwa se intabaza zivuza ubuduha mu gihe haba habayeho nk'ikintu kidasanzwe. Yes, muri izi mashini rero hagomba kuba harimo izi ntabaza cyangwa se alarm zituma habaye nk'ikintu kidasanzwe zishobora kuba zamenyesha abakozi bakaza kureba ibyo ari byo. Ku mwanya wa gatatu hari iyo bita hatchery ventilation unit. Ubu nabwo ni uburyo bwarateganyijwe bwo kuzana umuyaga ahantu hakorerwa iki gikorwa cyo guturagisha amagi. Ku mwanya wa kane hari iyo bita thermometer. Thermometer iki ni igikoresho gifasha gupima ubushyuhe. Yes, ahantu hakorerwa ibi bikorwa byo guturagisha inkoko hagomba kuba hari thermometer kugira ngo barebe niba ubushyuhe buri ku kigero gikwiye cyangwa se bwazamutse cyangwa se bwamanutse. Thermometer ifasha gupima neza kugira ngo bibashe kugaragara neza ko ibintu biri ku gipimo gikwiye muri iyo room ikorerwamo iki gikorwa. Yes, hari iyo bita egg case and trays. Utuntu bashyiramo amagi dufasha gutwara amagi neza, kandi tukaba tunifashishwa muri iyi mashini bita incubator ikorerwa ahangaha muri iba iri hano muri hatchery ifasha mu kuba yaturagisha inkoko. Hari ikindi gikoresho bita egg grading and candling equipment. Iki ni ikindi gikoresho gifasha gutandukanya amagi bitewe n'ubwiza bwayo ndetse no kumenya amagi mazima. Yes, candling ni uburyo bwo kuba wamenya igi irizima ukaba waritandukanya n'ayandi, hanyuma ukaba ushobora no kuri grading. Yes, kuri grading ugendeye ku bunini cyangwa se kuba batandukanya amagi ugendeye ku bunini, ku bwiza bwayo, ku bwoko bwayo. Ubu ni uburyo nabwo igikoresho kiba kimaze gikenerwa muri iyi hatchery.
Yes, hari ikindi gikoresho bita egg washing machine. Iyi ni mashini ifasha gukura imyanda ku magi mbere yuko ajyanwa mu ituragiro. Iyi bayita egg washing machine. Hari ikindi gikoresho bita bench and tables for traying eggs. Aya ni nk'ameza bashyiraho amagi. Yes, aya ni nk'ameza bashyiraho amagi ari muri twa trays twamaze kukubwira. Yes, ikindi gikoresho bayita chick box. Chick box utuntu batwaramo imishwi cyangwa se udusanduku batwaramo imishwi. Tugenda dutandukana bitewe n'ingano. Hari udutwara inkoko cyangwa se imishwi 25, 50 n'ijana. Hari ikindi gikoresho bita chicks sexing machine. Iki ni igikoresho gitandukanya inkoko mu gihe zimaze guturagwa, kigatandukanya amasake ndetse n'inkokokazi. Hariyo bita cleaning and sterilizing equipment. Iki ni igikoresho kizwiho kuba gikura imyanda ahantu hakorerwa iki gikorwa cyo guturaga. Hanyuma hakaza office equipment. Office equipment ibi ni ibikoresho byo mu biro, niba ari nka company cyangwa se hari ubundi buryo ugiye gutangiza ubu buryo bwo guturagisha inkoko cyangwa se hatchery company, ugomba kugira ibikoresho byo mu biro. Urugero nko kuba wajya wandika notebooks, nk'amakayi yo kwifashisha wandika ibikorwa byose bikorerwa muri business yawe cyangwa se bikorerwa muri iri turagiro. Iyi ni office equipment, ni intebe n'ibindi bikoresho byose byo mu biro. Urumva ko ni ibintu nabyo bitagomba kubura. Yes, ibi ni ibikoresho rero bikenerwa muri hatchery. Yes, hatchery design cyangwa se hatchery company. Yes, ibi ni ibikoresho baba bafite, hatchery equipment. Hanyuma iyo ibi bikoresho ubifite, tugiye kurebera hamwe uburyo noneho bigenda kugira ngo inkoko ya mbere iboneke, step by step uburyo bigenda. Yes, niba ukiri aha ngaha rero kidukurikiye, ndagushimiye cyane, uri umuntu w'umugabo. Kanda subscribe cyangwa se niba warayikoze ukande like kuri iyi video niba wumva igufashije. Hanyuma reka tujye kuri step by step uburyo bigenda kugira ngo ibikorwa byo kugira ngo inkoko ya mbere iboneke bitwara igihe kingana iki, bigenda bite. Ibi nibyo tugiye kurebera hamwe. Steps involved in commercial hatchery operation. Iya mbere, receiving cleaned hatching egg. Iya mbere ni uburyo bwo kwakira amagi meza cyane kandi yabashijwe gukorerwa isuku, nko muri bya bikoresho twakubwiye hejuru bibasha kuba byakora isuku ku magi. Cya kabiri, fumigation of eggs for sanitation. Ubu ni uburyo amagi ashyirwa ahantu agashyushywa neza mu gihe cy'iminota 20 kugira ngo abashe kuba yavanwaho imyanda yose kandi ashyirwe muri kondisiyo nziza cyane. Ku mwanya wa gatatu, store eggs in holding room. Ahangaha ayo magi uhita uyashyira mu cyumba kiri mu bushyuhe buri hagati ya dogere Celsius 65 ndetse na 75 kugira ngo ayo magi abashe kuba yafata agashyuhe kari ngombwa mbere yuko ajyanwa mu imashini ituraga. Ku mwanya wa gatatu ariyo bita pre-incubation warming at room temperature 4 to 6 hours. Iyi ni mashini uyashyiramo ibanziriza iyararira. Iyi mashini uyashyiramo akamaramo igihe kiri hagati y'amasaha 4 n'amasaha 6. Hanyuma ukayishyira muri loading eggs in sitters for first 18 days. Iyo umaze kuyavana aha hantu tumaze kubwira amara amasaha 4 na 6, iyashyira mu yindi mashini bita sitters. Iyi ni mashini irarira. Iyi mashini aya magi amaramo igihe kingana n'iminsi 18. Hanyuma candling of eggs for removing infertile eggs. Ahangaha nyuma y'iminsi 18 uraza ukagenzura amagi yawe ukabanza ugakuramo ayabaye amahuri. Yes, ni uburyo bwifashishwa mu kuba wareba igi ry'ihuri ugahita uritandukanya n'ayandi magi asanzwe. Yes, candling eggs by removing infertile eggs. Hari amagi aba yarabaye amahuri, urugero nk'igi rijegera. Irigi ni imashini ibikora. Yes, ni imashini ibikora, ihita iyatandukanya ikamenya igi ryabaye ihuri, ni ukuvuga igi ridashobora kuzavamo umushwi, ikayatandukanya n'amagi azavamo imishwi. Ibi bikorwa nyuma y'iminsi 18 kandi ndagira ngo wibuke ko igi rituragwa nyuma y'iminsi 21. Yes, transfer at hatcher egg at least 3 days. Nyuma y'iminsi 18 umaze gukuramo amagi yabaye amahuri, uyashyira mu yindi mashini iyaturaga cyangwa se nayo iyararira ikayaturaga mu gihe cy'iminsi 3 izakurikiraho. Hanyuma pull out of the chicks, uhita ukuramo imishwi. Nyuma y'iminsi 3 amagi abamaze nyuma ya minsi 18 uyashyira mu yindi mashini iyaturaga. Nyuma y'iminsi 3 imishwi ikaba yatangiye kuboneka, ukayikuramo hanyuma ukayishyushya ku kigero cya 90%, kuko umushwi usohoka mu igi usa naho utusa cyane, uyishyushya ku kigero cya 90%. Hanyuma sexing
sexing, yes, uyashyira muri iyo mishwi imaze kuvuka, uyishyira muri ya mashini itandukanya inkokokazi ndetse n'amasake, bayita sexing machine. Iyi mashini ibasha kuba yatandukanya inkoko z'amasake ndetse n'inkokokazi. Hanyuma ukayishyira muri grading, iyi ni imashini nayo izitandukanya bitewe n'ubwiza ndetse n'uburyo inkoko zavutse zigaragara, cyangwa se bitewe n'ubwoko bw'izo nkoko. Iyi ni imashini nayo izishyira mu magrade bitewe n'ubwiza bwazo cyangwa se bitewe n'ubwoko. Hanyuma wayishyira ukazikingira indwara bita Marek disease, vaccination Marek, uhita uzikingira indwara bita Marek mbere yuko utangira kuzihereza abaturage. Ubu nibwo buryo cyangwa se ibi nibyo bintu bikorwa muri aya makampani mubona aturaga inkoko. Yes, ni step by step. Iyi video ndagira ngo niba wumva igufashe ukande like, ariko izi ni step mu by'ukuri ukwiriye kuba wamenya zikorerwa muri aya mazu azwiho kuba aturaga inkoko. Yes, kwa ikaze kandi ndagushimiye. Je nitwa Mr Sam.